I can't believe it. Nyagasani akwakire, agutuza ahera, agutuza heza, agutuze mu munezero, agutuza heza, agutuza ahera, agutuze mu munezero. Ntacyo wampishe, nta n'icyo wanyimye, wampaye byose mu mwanya wose, ibyo ndabigushimiye. Wampaye byose mu mwanya wose, ibyo ndabigushimiye. Buzima numva bakuvuga, buzima nkumva mu bitabo, buzima nshima ukanshiga, buzima nsanga ukansiga, buzima mpiga unyihisha, buzima mpanga nkuzuza, buzima untwaye urunigi rwanjye. Dore navutse ndubona rwose urunigi rwererana nk'inyange, inyana mu zindi bikavumera igihugu n'impugu bigashima, amajosi yose ruzira ipfobya, ruzira urwango, ruri mu bantu runigirije wese akaba ruberwa. None umunsi ubaye umwe, isaha yuzurira rimwe, urupfu ngo abyuke yikoze, ngaza gutware nta nkomyi, amarira atemba amatama yacu, amata mu byansi abura ubunyobwa, inkuru wambwiraga mbure n'imwe, runigi unteye ikiniga rwose. Nta mutuzo mu bohetse, nta mutuzo mu bagukunda, barya bakuzi ni agahinda, imitima itimbaguza ubutitsa, nta muneza wirutse, nta mutuzo wirutse, amarira rwose yisutse, runigi unteye ikiniga rwose. Si agahinda mvuga gusa, ni urukumbuzi ntavugwa, si uko utemera kuhari, ni ugutwarwa n'ibihari, si agahinda kandiza, ni ukukwibuka ngo mbeho, wowe wagiye unkuweho, runigi unteye ikiniga rwose. Ndabona ukwezi kumurika n'inyenyeri yo mu bicu, ndumva nawe ubarizwa yo, ibizima ndumva bikuvuga, rugira nawe mubyinana ngo bagushimira akamazi, ndumva inanga bakuririmba ari amakondera n'amakobe, runigi unteye ikiniga rwose. Erega umunsi gakuduka indwara ntayagaragaye, abawe waduhamagaye natwe twagutumikiye, ukoranye inama itunguye, utariko ndumva nta ntege, ndumva ubwanjye bunazima, ndumva rwose ntengo rwacyo, ngaho muze mbibutse nsige mbapfumbatije iyo mpamba. Ntabwo twagushagaye, bucura bwawe ntabwo tuza tumva ukuntu wamuta, ngo ibindi byose yabita, guhora tuje yabita, kuryama rwose yabita, kurya bikanga bukazima, runigi unteye ikiniga rwose. Mbere y'ibindi uti icyo kunywa, bucura byumva biri vuba, azana amazi ngo agufashe, nta n'ijambo rinyuzemo, bati yagiye aho mutari, ubu yavanywe mu mubiri, batambiranse hamagara, runigi unteye ikiniga rwose. Baratabaye bifashe intera, bati muganga niwe uzi ibyabyo, baragusuzumye biratinda, imashini ahinduranya ubutitsi, inkuru mbi yegereza kuganza, aho turi ntawe uvugana n'undi, intero nyayo ari ugusenga, imitima itimbaguza ubutitsa, tuti turemera tubibonye. Nibwo dogiteri aje atabishaka, agenda aseta inzira ibirenge, ntubye akajisho mbona si ryeru, ntikuru mwiyurashyire hirya, kugwa mu kantu mbigwa mu byano, ubwo amfata mu nda ati birasanzwe, runigi unteye ikiniga rwose. Kuva uwo munsi ntawariye, kuva uwo munsi ntawaryamye, ntawabyemeye akubuze, kubona ugiye biragashya, runigi unteye ikiniga rwose. None iminsi ihaye indi, amarira rwose yarakamye. Ubu dutunze inzibutso zihatse byinshi waduhaga, rwa rukundo waduhaga, wa mutuzo wampaga. Namukorwa uti ndahari, nitsamuye uti tumwa, nagwa hasi uti mpore baba, nkabaho neza ndetse ku bwawe. Runigi unteye ikiniga rwose. I can't believe it. Nyagasana kwakire, agutuza hera, agutuza heza, agutuze mu munezero, agutuza heza, agutuza hera, agutuze mu munezero. Ntacyo wampishe nta n'icyo wanyimye, wampaye byose mu mwanya wose, ibyo ndabigushimiye. Wampaye byose mu mwanya wose, ibyo ndabigushimiye.